Ababubera umuryango niwe ya kampani yahagacira bamuteye mu butobwe iteka haramahita mu mikino dukina biba bibiyuze indirimbo utasa amagambo yacyo bikaba byisi umunasa n'amagambo amuvamo ibisi biterere by'iminsi sinira abantu igitsina runaka n'iby'ubwenge busiga ubundi bwenge rubanda ravuga kandi rukabyara nka bya byifuzo bishyirana nyirabyo nta n'itandukano byatanga twese n'umwanda utuvamo nta cyatera umuturanyi indi maso aho nagende nsagerayo iki kivi nzagisoza amahoro no kuvugaho n'imyivugire ururimi n'inyama yigenga akata kuriho no mwanya wo kukanyega gose mwitama bivuze mu izina ry'ubwami bumbamo bugendanye n'iriyerekwa bake cyane barakira amateka yabo akabahana barwa bagakira basongwa benshi n'abaheze ku ishyiga nk'ishyiga ry'inyuma ahari umuntu ntihaba uruntu si ngombwa gupfira icyo utakabaye upfira ahatinze amazi amaherezo amera urufunzo icya mbere ni mu mutwe kwita ku bikwegereye kurenza ku bimenyetso by'ibyo ubona ni mu bishyito by'imiriro si mu mashanyarazi ni mu karimi gatabarizaho imvura kwa mushonji yanitse ni mu nyako bazitinye n'amashyamba yakumanywa gusa utitonze ngo wige kwa kubanje yanakongera ukiri mu bimangamango nta n'umwanya wo guta bose twabuze nicyo gihe cyo kubarwanirira imbuto y'umugabo niyo yamuhaye amavuta yewe sanakora nuko kwanga kuko mwanze nani kirira basigiranye cyo gukunda muri yisi gusyo nakeneye ubuswa mu miso yose nsigaranye atabanje batazaragira abawe biga kuko abatsinda n'abakoze bya batsinzwe batakoze sinzi nimba n'Imana ubwo yorahere tubabarira gusa nushaka amazina yabo uzi abazimba zabo sibishasha byose nibitubaho mu makipe atandukanye hagati mu mujyi abanzi bakomeye kurenza nuko tubikeka ibitambo byose bisabwa bigomba gutangwa imisiga akunda ikaba complete abagabo bonyine niba mu rugamba rw'umuhigi wabonye umuhigwa akava ku binarwa yawufashe si mu gitaramo ni mu kiriro cya zitumuzuku na nyirakuru mu nzozi mbi zizageza kamere zubitse ingohe zitigeze zisegurwa ngo zinagishosi sindi mu bashuko n'ubuto batazagirana mu busaza nawaje nta n'uzaza wakiniye umuhamagaro nkanje